ubwenge rero ni ugukora ikintu gishobora kugira icyo kikumarira, sibyo kurusha kurata ko ufite icyusa. Dufite ababyeyi badafite umuco namba wo gutoza abana kujya mu mirimo, ugasanga nk'ubu ufite papa wawe afite business ikomeye, nta kintu na kimwe umufasha, ntuzahitangira ntuzahirangire. Afite abakozi yangaje, we ntagushyira, wowe ubwawe ntufite ubushake mu mubyiga ngo winjire, nawe ntafite ubushake bwo kukuzana. Uzi yapfuye akuraga kereda afite, bamanege bakagira ibyo batwara, kereda ukananirwa kuyishyura bagateza cyane, nawe ugasigara uri inzererezi so yari umugabo cyangwa nyoko. This is Scovia, ni umunyarwanda avutse mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 1986, avukira mu Rwanda, ntara y'Iburasirazuba, akaba atuye mu mujyi wa Kigali. Afite impamyabumenyi yisumbuye mu bumenyi bwa muntu, kandi kuri ubu akora nk'umunyamakuru, akaba n'umuyobozi kuri Mama w'u Rwagasabo.rw, akaba azwiho gusesengura byimbitse inkuru zitandukanye, haba mu miyoborere, ubukungu, ubutabera ndetse n'izindi zinyuranye. Scovia ntabwo yagize amahirwe yo kurerwa na mama we, ko yakuze yisanga ari kumwe na papa we, ibyo bimutera gukura yumva nta murimo uhari w'abahungu cyangwa abakobwa. Nk'uko abivuga mu magambo yaragize ati, ndi mu bana barezwe na papa wanjye kandi agakora n'imirimo imwe n'imwe mama yagombaga kuba akora yaba hari. Bituma rero iyo mpagaze ndimo gukora hari igihe nisanga nkora imirimo twamenyereye ko ikorwa n'abagabo, ariko mu by'ukuri nta sano ngenzi imirimo abagabo bakora itari myinshi, nko gutera inda. I think now uri mu mirimo abagabo bakora je ntakora, gutera inda hari buri kinini kira hasuze ngo hari birenze ibyo nta bindi. I think Scovia afite inzozi zo kuba inzobere mu gutanga amakuru ku kibazo cy'uburinganire no gutunga inzu y'itangazamakuru ikomeye izwiho amateka y'ukuri y'uburinganire yuzuye kandi meza. Scovia ni umwe mu banyamakuru bitabiriye amahugurwa ya IWMF Fellowship yo mu Rwanda, itsinda ry'abanyamakuru babishoboye bahabwa umwaka umwe w'amahugurwa biga amahame y'ingenzi y'ubunyamakuru kandi babishyira mu bikorwa binyuze mu mishinga yo gutanga raporo. Mutesi Scovia twamumajije ko yumvisemo umwuga w'itangazamakuru ndetse n'ikimutera gukora ibiganiro akora. Yaragize ati, nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda 1994, buri munyarwanda wese ari gutanga umusanzu we ko ashoboye ngo u Rwanda rurabagirane, nawe ntiyicaye ngo arebere. Ku bw'ibyo nawe akaba yarahisemo gukora itangazamakuru muri uwo mujyo kugira ngo avuganire abaturage ndetse atange umusanzu we mu kubaka u Rwanda. Binyuze mu biganiro akora, uburyo avuga ashize amanga cyangwa se mu batumirwa ahura nabo, abenshi bavuga ko ari umusirikare cyangwa se afite umugabo ukomeye w'umusirikare. Ariko mu magambo yaragize ati, icyo ngomba gukumbeka niki, icyo nemera cyo nuko umugabo wanjye ashyigikiye, ahubwo wowe niba uwo mubana atagushyigikiye ukemura ikibazo mufite. Umva, icya kabiri kuvuga ngo umugabo wanjye arakomeye kuko aruta abandi bagabo bose hano. Mu buryo bw'abagabo umugabo wanjye aruta abandi bose. Akaba yarakomeje atubwira ko impamvu mutera gukora ibiganiro akora ariko akunda ukuri kandi akunda kuvugira abaturage, ari nako yemeje ko nubwo abantu bamufata nk'umwiyahuzi bitewe n'ibiganiro akora, ariko we ntacyo umutima umushinja, ahubwo icyangombwa ari uko aba avugisha ukuri kandi atarenze ku mategeko. Yakomeje agira ati, bamwe babifata nko kwiyahura, ariko iyo utarenze ku mategeko ndetse n'amahame y'itangazamakuru nta kibazo kibirimo. Impamvu bamwe babitinya nuko baba bashaka kurenga ku mategeko, kandi hari n'ikintu gishobora kuba kitabuzwa n'amategeko kandi abantu bashaka kucyumva. Aho rero haba ari aho gukoresha umutimanama wawe. Ndagushimiye wabanye natwe muri iki kiganiro. Niba ari ubwa mbere twiyunzeho, ndagusaba gukora subscribe kugira ngo n'ibindi biganiro bye bikugeraho. Kandi niba wakunze ikiganiro ukore kuri like. Ndabakunda, Imana ibarinde.